Ndakuramukije, nujuje imyaka nk'iy'ikiyoni, mpagaze ku maguru abiri nk'igiti gishinze mu butaka, ndahumeka umwuka uruta kure umuyaga uva mu biti, ndasinzira ubutarambirwa, nkarota neza nk'igikomangoma, nkarya mu mutuzo nk'umwana waraye wibarutswe iyo yahawe ibere nta kimuhungabanya. Ibyo byose si uko mbisorera, si uko ari njye mwiza ku isi, si uko ndi intungane, ahubwo ni uko Imana ifiteho umugambi kandi nkunda. Ndi wowe uri kunyumva, turi bamwe. Ibyo byose, kuba ubasha kumva amazuru yawe akora neza, mbese umwuka utanga ubuhamya bw'uko uriho, mbese uhumeka w'abazima nta gukomanga ngo bakugurishe. Shimira Imana, dore yuko tugeze mu mpera z'umwaka wa 2024. Umwaka umaze kumira abarenga ibihumbi, ariko wowe uri kumira ibiribwa kubera Rurema. Mwireke rero tuyihe icyubahiro, Imana iragikwiriye. Ndakwifuriza umwaka mushya muhire ndetse na Noheli nziza.